Bamaze gusohoka ibwami kwa Meleki, Aisha na Raja ntibari bazi aho berekeza. Igikuru kuri bo cyari uko bamaze kwiruka aho bashoboraga kandi ntibari bagishoboye gusubira inyuma. Bari barenze kure y'ibwami, barenze no mu ishyamba rya mbere bageze mu rya kabiri. Aisha yari yarigeze kumva abagaragu bo mu gikoni bavuga ko hari umujyi wari ku nkombe z'inyanja aho ibicuruzwa byinjiraga bivuye mu bihugu bitandukanye. Uwo mujyi wari ahantu hari ubucuruzi bwuzuye kandi abantu baho bari baramenyereye kwakira abagenzi. Wari warateye imbere, hari amazu akodeshwa. Niho Raja na Aisha bahisemo kwerekeza. Bari bafite amafaranga, ntacyo bari kubura. Ikindi bari bizeye ko nta muntu wari ubazi muri uwo mujyi ku buryo ari kubimenyesha ibwami. Bari bafite urugendo rw'amasaha menshi n'amaguru kugira ngo bagereyo. Baciye mu mashyamba banyura mu midugudu mito muri iryo joro. Bageze aho bararuha. Raja yicara iruhande rwa Aisha arasinzira, akangutse bakomeza kwiruka birinda bubakeraho. Bageze mu bantu birinda kwigaragaza cyane. Mu masaha ya saa yine bageze ku nkengero za wa mujyi bariruhutse. Babanje gukaraba mu mazi y'inyanja berekeza mu mujyi basa neza. Bahisemo kujya ku isoko ryaho aho babonaga abantu benshi. Aisha yahise yegera umugore wacuruzaga imbuto amubaza niba yabona akazi muri iryo soko, wenda agafasha umuntu gucuruza. Nawe ati nta kibazo, njyewe maze igihe narabuze umukozi, wamfasha nkajya nguhemba bitewe n'uko twacuruje. Aisha yarabyemeye ati ahubwo reka ntangire nonaha. Raja yamurebaga ahagaze hirya kugira ngo nawe agiye gushaka uwabaha inzu yo gukodesha. Yakomeje kubaririza abo yahoraga nabo birangira bamweretse ahari inzu zishyurwaga make. Yahise ahishyura y'ukwezi. Mbere yo gusubira kureba Aisha, Raja yagiye ku nkombe abona abarobyi ababaza niba bamubonera akazi ko kuroba. Gusa yababwiye ko atabizi, nabo bati nta kibazo, wajya udufasha kuyavana mu bwato uyajyana mu isoko. Intego ye yari yo kubana nabo mu minsi mike, yamara kumenya gutwara ubwato akaziba bumwe bwararaga ku nyanja agacika na Aisha bakajya mu kindi gihugu cyo hakurya yayo. Raja yiriwe aganira nabo, bamubajije aturutse avuga ko ubuzima bw'ubukene bw'iwabo yaraburambiwe akaza mu mujyi atazi niba arabona akazi. Yarabashimiye ababwira ko bamufashije cyane mu buryo atiyumvishaga. Bari abantu beza, bamubwira ko bazamwigisha kuroba, koga no gutwara ubwato. Gusa koga byo yari yarabitojwe kera we na Aisha nk'abantu bakuriye ibwami. Ubwo kandi niko na Aisha yari ari kubeshya wa mugore ko yaturutse mu byaro bya kure cyane, ko yaje gushaka akazi. Yamubwiye ko afite ahantu yabonyeho kuba. Uwo mugore ati waje ukajya kwibera iwanjye se? Aisha ati oya, nzagenda dukorane gusa ntaho hantu. Ku mugoroba akazi ko ku nyanja Raja yakoraga kasaga n'akarangiye, ahita aza kureba umukunzi wa Aisha mu isoko. Aisha yaramutegereje kuko imboga bacuruzaga zari zashize kare cyane. Batanye muri ya nzu yari yabonye, bahageze babona ko bakwiriye gusubira mu isoko bakagura udukoresho twibanze hamwe n'imyenda yo guhindura. Ku nshuro ya mbere barararanye. Ku rundi ruhande nta minota yashize ubwami bataramenya ko bacitse. Kubera ko Aisha yaburaga iminsi 2 ngo ashyingiranwe na Rawuru, musaza w'umwamikazi, ntibyari koroha kuzongera kuganira mu gihe azaba avuye ibwami agiye kubana na Rawuru. Nanone yifuzaga kubwira umuhungu we Raja ko nawe igihe kigiye kugera akamushyingira Zuki, wa mukobwa wo mu bundi bwami. Kugeza ubwo ntiyari yakamenye ko Aisha yamenye ko burya atavukana na Raja. Aisha yari abizi ko umwami Meleki ubwe ariwe wishe ababyeyi be akamurera nk'umwana we akabimuhisha. Meleki ntiyari yakabimenya. Aisha akibimenya na Raja akamenya ko umwana bariranye bakundana atari mushiki we, urukundo rwabo rwahise rwikuba inshuro 1000. Abo bari barabahitiyemo ntibabashakaga. Ibikorwa byo kwitegura kandi byasaga n'ibyarangiye. Umwami Meleki ubwe yari yavuze ko igisigaye ari gutunganya umukobwa akagenda. Ubwo rero yifashe kuganira nawe mbere yo kumushyingira, akanaganira na Raja amubaza niba yiteguye gushyingiranwa na Zuki. Nyuma yo guhunga kwa Raja na Aisha, ababarindaga bagiye kureba mu byumba bararagamo ko barimo, buri wese karyamye, cyane cyane Aisha bakekaga ko afite umunaniro ngo baze baganire n'umwami. Barabashatse barababura, babanza gushakisha hirya no hino ntibababona. Umwami yabatumye ababaza impamvu babatindanye, bamusubiza ko batari kubabona. Umwuka mu ngoro y'ubwami bwa Meleki wahise uhinduka. Uwo mwanya iminara y'ibwami yari yuzuye amatara yose yarakijwe. Abarindaga ibwami batembera hirya no hino bareba ko nta muntu waba bagiriye nabi. Ibyo kuba bari bacitse byo ntibabitekerezaga kuko batiyumvishaga ukuntu baca ku marembo arinzwe. Umwami Meleki yari yicaye ku ntebe y'indende y'ibwami atuje bategereje, bakimubwira ko babuze ahantu hose yumva umutima utari mu mahoro. Yaramaze iminsi arimo kwitegura ubukwe bwa Aisha na Rawuru bwari buteganyijwe mu minsi 2 gusa. Uko amasaha yicumaga, impagarara zatangiye kwiyongera. Umurinzi mukuru yihuse yinjiye mu cyumba cy'umwami anafashe igituza nk'ufite ubwoba bwinshi, ati dukomeje kubabura Nyagasani. Umwami yahagurutse mu maso huzuye uburakari, ati uri kubibwira nde? Uwo murinzi ati Nyagasani, ni wowe mbwira. Igikomangoma Raja na Aisha baburiwe irengero. Umwami Meleki ntiyigeze asubiza ako kanya. Yahise yicara buhoro ashyira intoki ku gahanga. Iminota mike yashize atavuga ari gutekereza. Yarongeye atuvuze ngo iki? Yavuze mu ijwi rikomeye, isura ye yuzuye uburakari. Umurinzi ati twagerageje gushakisha hose mu ngoro ariko ntibari mu byumba byabo. Abasirikare barara ku marembo bose bari kuvuga ko nta muntu wigeze asohoka. Umwami yahise akubita ku meza, ikirahure cyarimo divayi kigwa hasi. Yaramubajije ati muravuga iki? Ni gute abana banjye bashobora gucika abarinzi b'ibwami bakagenda mutabizi? Umurinzi yaracecetse atinya gukomeza kuvuga. Meleki ati nimutangire mushaka ahantu hose. Nta muntu uva hano adatanze ibisobanuro bihagije, none ngo bagiye.
sinzi uko baba bagiye nabizi. Nimubabura mu ngoro mujye n'ahandi, mu masaha 2 niba mutarababona basange mu kibuga muhuriramo. Hanyuma masaha ishize ntabo babonye. Abarinzi bose bahise bahamagazwa. Abarindaga amarembo bose bakoranyirijwe mu kibuga cy'ibwami iryo joro, buri umwe akabazwa niba ntabo yabonye. Bahira we banze kumubaza kuko yari umusaza kandi ntiyarindaga ku irembo rinini. Abari bashinzwe iby'imbere mu ngoro bose barahamagajwe, abakozi bo mu gikoni, abakora amasuku, abashinzwe gutunganya imbuga n'inzu bose nabo babazana imbere. Umwami arakaye cyane yatangiye kubabwira buri wese amagambo akomeye ati niba Aisha na Raja bagiye ntibashobora kuba bagiye kure. Mwongere mushakishe, mushake mu mujyi yo hafi aha ndetse no ku mupaka. Umwami yasubiye mu ntebe ye yubika umutwe yumva bimurenze. Abarinzi bakomeje kubahiga ahantu hose ariko ntibababona. Raul nawe yamaze kumva iyo nkuru ararakara cyane. Niwe wagombaga gushyingiranwa na Aisha mu minsi 2. Nta bwoba yahise yinjira mu cyumba cy'umwami arakaye. Yaramubajije ati bagiye he? Kuki wanyemereye ko Aisha azambera umugore none bikaba biri gutangazwa ko yamaze kuburirwa irengero? Umwami yaramurebye ariko ntiyashaka kumusubiza mu gihe uburakari bwe bwari bukiri hejuru. Yagerageje kwiturisha ati Raul ntugire ubwoba, Aisha araboneka mu minsi 2 murabana, kandi ubwo ubuzima bwabo bwo guhunga buzarangira vuba kuko nibaboneka barahanwa by'umwihariko. Nubwo umwami yaratanze itegeko ryo gushaka hose, ntawari washoboye gusobanukirwa neza uburyo Raja na Aisha bari babashije gucika. Nyamara wa musaza witwaga Bahira wari usanzwe ari umurinzi ku irembo ry'abagaragu yari yababonye usibye ko atari yamenya abaribo. Abakozi bo mu gikoni bo bari bahawe amafaranga. Umwami ntiyigeze abakeka kandi nabwiye abakeka ntibari kumenya ko Raja na Aisha bahungiye mu mujyi wa kure cyane ku nkengero z'inyanja. Icyakora abashinzwe iperereza nta muntu batagezeho. No kuri Bahira bamugezeho mu kwisobanura avuga ati nabonye umukobwa wambaye nk'abakora amasuku n'umuhungu wari wambaye nk'umukozi wo mu gikoni banyura hano ariko sinatekerezaga ko ari bo. Iryo jambo ryatumye umwami agira uburakari bwinshi. Yahise afata umwanzuro w'uko nta muntu n'umwe mu bagiye kubashakisha uragaruka batabonetse. Barabashatse burinda bucya batarababona. Bagarutse ibwami, abarindaga ku marembo bose ategeka ko bicwa. Haburaga umunsi umwe Aisha agashyingiranwa na Raul. Rero yumvaga ko byanga bikunda abarinzi bo ku marembo bashaka kwica ubukwe ku mpamvu atari yagasobanukiwe. Abandi barinzi babonye ko abambere bishwe biyemeza gushakisha mu gihugu hose. Ibwami kwa Meleki imbaraga zose zari zashyizwe mu gushakisha Aisha na Raja, ariko bakomeje kubabura. Umunsi urira undi nawe urira, hashira iminsi 4. Umwami Meleki ntiyari yiteguye kwemera ko umuhungu we n'umukobwa we yagize nk'umwana we bashoboraga gutoroka. Mu gitondo cya kare ku munsi wa 5 yohereje itsinda ry'abandi basirikare benshi kurushaho ngo bajye no gushakira mu mujyi ya kure no mu nkengero zayo. Raul yarababajwe n'uko Aisha yakundaga yacitse. Yasabye umwami kuyobora abo basirikare bakajya kubahiga nawe arimo. Meleki yarabyishimiye ati noneho barabashakana umurava kuko na Raul abirimo. Bamwe binjiye mu isoko, abandi bajya ku nkombe y'amazi aho abarobyi bakundaga gukorera bashaka umuntu wese ushobora kuba afite amakuru kuri Raja na Aisha. Ikibazo nuko batari bazi uko bagiye bambaye. Gusobanurira umuntu isura yabo byarabagoraga. Ku nkombe y'inyanja hagati y'abarobyi n'abacuruzaga amafi, Raja yari yikoreye igitebo cyuzuye amafi. Yari yamenyereye icyo gikorwa. Gusa intego yari yamuzanye yari yo kuba ari kumwe n'abarobyi kuko arashaka kwiga gutwara ubwato, ku buryo mu ijoro rimwe ari kuziba ubwato bumwe agacikana na Aisha bakajya mu wundi mujyi wo mu kindi gihugu. Icyakora umwe mu barinzi b'ibwami wari mu bajyanywe gutata yaramubonye. Yakomeje kwitegereza umusore yabonaga atwaye igitebo ati niwe. Raja yitegereje uwo muntu wari uvuze ngo niwe asakuza, abona ko ari umusirikare uje kumuhiga. Yahise arekura cya gitebo cy'amafi yiruka agana mu nzira yo hagati y'amazu, abasirikare baramukurikira. Yarazi imihanda yo muri uwo mujyi kurusha uko bo bari bayizi. Yanyuze mu nzira nto anyura mu maduka hagati, asimbuka imitwaro y'inka zacuruzwaga, akomeza agana Aisha yakoreraga mu isoko. Mu gihe Raja yari akiruka, Aisha yari mu isoko acuruzanya imboga na wa mugore wari waramwakiriye. Yari ataramenya ko ibibazo aribwo byari bigiye gutangira. Raja yaje yiruka cyane ahita amukubita inkokora ku rutugu. Aisha yabanje gutungurwa mureba nabi. Raja amubwira vuba ati baje kudushaka kandi dukubitanye amaso. Bagombaga kubona uko bihisha vuba. Umugore wari kumwe na Aisha yarabyumvise ko baje kubahiga, ko burya barabana b'ibwami, agerageza kubafasha, abereka aho bashobora kunyura bagasohoka mu isoko banyuze mu bubiko bwe. Bagize amahirwe yo gucikira inyuma y'inzu, binjira mu cyumba cy'ibikoresho baba ariho bihisha. Ariko mu gihe bari bamaze kwihisha, isoko ryose ryari rimaze kuzengurukwa n'abasirikare. Raul niwe wahise ayobora iryo tsinda. Yari afite uburakari bwinshi kuko yari yamaze kubona ko Aisha na Raja bari kumukina imikino atazi. Yongeye kubaza wa musirikare wabonye Raja ati ko kurabyizeye niwe? Nawe ati niwe, nuko imyenda yambaye itari yasanzwe yambara. Abasirikare binjiye mu isoko basaka buri muryango. Bamwe bagendaga bazenguruka mu mazu, abandi bajya mu maduka. Raja na Aisha bo bari bihishe, bumvise ko ibintu byacitse. Bashatse ko basohoka hanze bakagerageza kwihisha ahandi hantu kuko aho bari bumvaga abasirikare benda kuhagera, ariko byari bitagishobotse.
Ubwo basohokaga buhoro bava aho bari bihishe, mu basirikare bari bamaze kuzenguruka isoko, umwe muri bo yabonye umwenda Raja yari yambaye ahita amwereka abandi. Mu gihe cy'iminota 3 isoko ryose ryari rimaze guhagarikwa. Abaturage bose basabwe gusubira inyuma. Aisha na Raja babonye ko nta nzira isigaye. Bahagaritswe n'abasirikare 4 bamaze kwitegura kubafata. Raja yagerageje gutera intambwe asubira inyuma, ariko umwe mu basirikare ahita amufata ukuboko. Rahul yarebye Aisha n'umujinya mwinshi ati, ubwo rero mwashakaga gutoroka? Aisha nawe yamurebye mu maso ye harimo uburakari bwinshi ati, nta muntu n'umwe uzatwemeza gushyingiranwa ku gahato. Rahul yaramusetse aravuga ati, kubivuga si cyo kibazo, gahunda yawe yo guhunga yarangiye. Bakibafata baburije mu magare yakororwaga n'amafarashi babasubiza ibwami. Iyo nkuru yageze kuri Meleki ahita ahamagaza inama yihutirwa. Ubwo Raja na Aisha bazanwaga ibwami, ibirindiro byose byari byashyizwe ku murongo. Abasirikare bari bafite amategeko akomeye yuko nta muntu wagombaga gusohoka cyangwa ngo yinjire ibwami, keretse abari bahari gusa. Amafarashi yari yabazanye yaraparitse imbere y'igikari cy'ibwami. Abagaragu, abasirikare n'abandi bakozi b'ibwami bari bateze amaso. Ntibari barigeze babona ikintu nk'iki, aho ibikomangoma bihunga ubwami bikagarurwa bifashwe nk'abanyabyaha. Raja mukuza ntiyari yigeze avuga, yirengagizaga amaso y'abantu babarebaga. Aisha we yari afite ubwoba ariko agahangana no kubuhisha. Bazanywe mu cyumba cy'inama cy'ibwami, aho umwami Meleki yari yicaye ku ntebe ye ndende. Iruhande rwe hari umufasha we ndetse na Rahul wari wicaye ku ruhande rw'iburyo. Zuki, umukobwa Raja yari yaragenewe, nawe yari ahari. Yari yicaye hamwe nabo mu muryango we ategereje uko ibintu bigiye kugenda. Ubwo Aisha na Raja binjiraga, umwami yabanje kubareba ntacyo avuga. Yamaze iminota bitegereza, hanyuma avuga asakuza cyane ati, mwakoze ibiki? Raja na Aisha bararebanye. Raja bari gufata ijambo ati, twarahunze. Umwami Meleki ati, kandi mwatekerezaga ko muzahunga iteka? Igikomangoma cyanjye, umwana wanjye, agahunga ubwami buzaba ubwe, akajya kwitwikira ibyondo mu masoko y'abarobyi? Raja yaramurebye aravuga ati, nta kintu nashoboraga gukora, nkeneye kwigenga, sinshaka gushyingiranwa ku gahato. Zuki yarabyumvisha aca bugufi aravuga ati, none se ntushaka ko twibanira? Ntibyari amahitamo yacu, ariko ni ibisanzwe mu bwami bwacu. Raja yamusubije mu ijwi rituje ati, sinshaka kuzaba umwami wabuze amahitamo. Umwami Meleki yahise akubita ikiganza ku meza ati, birahagije. Ni iki cyatumye uhitamo kugendana na Aisha aho kujyana n'umugore wawe wateganyijwe? Raja yatuje gato areba umwami mu maso maze aravuga ati, nari kujyana nawe se bikamarira iki, kandi ariwe nagiye mpunze? Data, si wowe nahunze agahato ushaka kunshyiraho, ariko uyu mukobwa ngo ni Zuki. Nahunganye na Aisha kubera ko ari we nkunda. Iryo jambo ryateje agahinda mu cyumba hose. Rahul yahise ahaguruka afite uburakari bwinshi ati, uravuga iki? Utayisha? None se wibagije ko ari uwanjye, ko ari mushiki wawe gusa? Aisha ati, Rahul, tuzi ibyo wambwiye birahagije. Njye na Raja ntituvukana. Nyagasani, kuki imyaka yose namaze utigeze unyereka aho washyinguye data na mama ngo nibura mbaririre? Wambujije ababyeyi, warabishe. Yatangiye kuvuga arira ati, none ushaka no kumbuza amahitamo yo kubana n'uwo nshaka? Ese kuki ubuzima bwanjye bwose ushaka kubufungirana? Ndagusabye nyica nka data na mama, nibyo wifuje kuva kera. Meleki yahiye ubwoba agira umujinya kuko iryo ryari ibanga ry'ibwami. Yari azi ko Rahul yari afite imyaka 2 gusa atamenye ayo makuru mu gihe byabaga. None niwe wari warabibwiye Aisha, amubwira ibintu byose, atuma abana bamenya ko batavukana, bahitamo gucika ngo babane. Yarebye Aisha mu maso, Aisha mureba yihagazeho, umwami apfukama hasi ati, Aisha, mbabarira, sinigeze ngambirira kubica. Yasabye ko bamuvana imbere, asigarana na Rahul wenyine muri icyo cyumba. Yatumije icyuma ati, ngomba kukwica, umukobwa wanjye nkazamushyingira undi. Umwamikazi yahise aza gutabara. Meleki ati, ndatanga itegeko nawe bakwice, kuko niwe wabwiye Rahul ibya Aisha. Basabye imbabazi, umwamikazi yemera icyaha. Rahul nawe yisobanura avuga ko byose yabikoze kugira ngo yigarure umutima wa Aisha. Umwami Meleki yarakiri mu gihirahiro. Ibyo Raja yari yamubwiye mbere byo kadashaka kubana na Zuki yarakibitekerezaho, ariko yari azi ko ibyemezo by'umwami bidafatwa hashingiwe ku rukundo. Yarahagurutse atambuka buhoro areba Aisha na Raja mu maso ati, ndumva mwihagije, mwariyemeje kuzahora muhunga. None rero nimumenye kuko byagenda kose Aisha utazongera kugirana imishyikirano na mike n'uyu Raja. Raja uzashyingiranwa na Zuki nk'uko byari biteganyijwe. Nimugerageza kongera guhunga muzafatwa nk'abanzi b'igihugu. Raja yaramurebye ariko ntiyavuga. Aisha we yaratuje atangira kubura icyizere. Rahul yagaragaje akanyamuneza yumva ko amahirwe yongeye kuboneka. Zuki we yasezeranyijwe ko bagiye kubyitaho vuba nabo bakabashyingira. Nyuma y'inama y'ibwami, umwami Meleki yafashe umwanzuro ukomeye. Ubukwe bwa Aisha na Rahul bwari busigaje iminsi 2 ugendaho imyiteguro ya mbere yari igeze, bwimuriye mu kwezi gutaha. Ku rundi ruhande Raja we yaragiye gufungwa.
yari agiye gushyirwa mu rugo rw'ibwami agacungirwa hafi kugira ngo adashaka kongera gutoroka. Nta yandi mahirwe namba yari afite yo kongera kuvugana na Aisha mu buzima bwe bwose. Umwami yanzuye ko mu gihe azaba akiriho uko bizagenda kose batazigera bavugana. Aisha yagombaga kongera gutegurwa nk'uko byari bisanzwe mu mihango y'abami, akabana na Rawuru. Umunsi umwe uwitaga kuri Aisha yamusanze afite intege nkeya, afite n'umunaniro. Nyuma y'amasaha make bamujyanye kubonana n'abaganga b'ibwami. Nyuma yo kumusuzuma, inkuru yatangajwe ako kanya, Aisha yari atwite. Kurarana na Raja byavuyemo gutwara inda. Ubwo iyo nkuru yageraga kwa Meleki, byose byahise bihinduka. Ibyari uko byahindutse ibibazo. Umwami Meleki yari agiye gufata icyemezo gishya, yahise atumiza inama ako kanya. Umwami ntiyashakaga ko iby'urukundo rwa Aisha na Raja bikomeza guteza ikibazo, ariko nanone Aisha yari atwite. Abajyanama bamusabye kuzana Aisha. Akihagera, umwami yamubajije ijambo rimwe gusa, ati ndatwite ninde wayiguteye? Nawe ati ni Raja. Yasabye ko bahita bamusubizayo, umujinya umwica kurushaho. Yasabye ko none usibye abari mu nama, Aisha n'uwamenye ko atwite ari bo bonyine babimenya, ntihagire undi butangarizwa. Ibyo byashoboraga guteza umutekano muke mu bwami iyo bamenya ko atwite. Bamwe mu bajyanama be bamugiriye inama yo kubareka bakibanira, kuko Aisha yari yaramaze kumubera umugore mu gihe cyose yaramutwitiye. Umwami yarababaye, yanga kwemera inama zabo. Yamaze umwanya ari gutekereza, yumva atangiye kubabara mu mutwe. Undi mwami, se wa Zuki, nyuma yo kwemera kumuha umugeni ari we Zuki, yari yaramusezeranyije ibintu byinshi. Yaramubwiye ati ubwo ni byiza ngo tuzabe ba mwana, ubukwe nibumara kuba nzakugororera. Umukobwa wanjye uzaba umuhaye amahirwe yo kuba umwamikazi. Yaramubwiye ati ubwo ni byiza ngo tuzabe ba mwana, ubukwe nibumara kuba nzakugororera. Umukobwa wanjye uzaba umuhaye amahirwe yo kuba umwamikazi. Umuhungu wanjye icyo gihe nawe azaba ari umwami, kandi ntazabura kuba inshuti ya Raja kuko nawe azaba ari umwami. Bityo ibihugu byacu bizakomeza kunga ubumwe kugeza ibihe bitarondoreka. Tuzakomeza gufatanya muri byose, nuterwa ntabare ninterwa utabare kugeza iteka. Icyo gihe Meleki yaramwishimiye, amubaza icyo azamugorera icyo ari cyo. Nawe ati kubera ko igihugu cyanjye ari kinini, nzaguha igice cy'ubutaka nk'impano cyiyongere ku bwami bwawe, dushyireho umupaka habe mu bwami bwawe. Yongeyeho ati aho hantu hari zahabu, ifeza, diyama n'amabuye yandi y'agaciro. Ibyo bizaba nk'ikirango cy'ubucuti n'amahoro hagati yacu, kuko nzaba ndi gushyira imari mu yindi. Si ibyo gusa kandi, nukenera inkunga y'ingabo mu gihe cy'intambara, ntuzagorwa no kubanza kumbaza. Izindi mpano zo zizaherekeza umukobwa wanjye, zirimo ibikoresho bikozwe muri zahabu, amasahani n'ibikoresho by'umurimbo. Meleki yumvaga ari inzozi, ibyo bintu atari buzarota abibonye. Uwo mwami yari yaramubwiye ko umukobwa we akunda amafarashi cyane, ko yari kuzayohereza ibwami nayo. Ikindi, Zuki yari afitanye umubano n'abajabe. Abo yari kuzabajyana nabo bagakomeza kumukorera. Icyo kintu cyabaga gikomeye mu bwami. Byari kurinda Meleki kuba yatanga abajabe ngo abahaye Zuki na Raja mu gihe bari kuba bashyingiranywe. Meleki we yamusezeranyije ko bazakorana mu bucuruzi bwihariye bw'imyaka no mu bikorwa by'uburobyi, bakanagirana amasezerano yemeza umubano mushya ndetse n'amasezerano yanditse yerekana ko ayo mahanga azakomeza gukorana. Nawe ariko yasabwaga kuzarinda uwo mugeni yari kuba ahawe. Mu gihe Zuki yari kuba afashwe nabi, umwami wamuhaye umugeni yamubwiye ko ashobora gufata icyemezo cyo guhagarika ayo masezerano cyangwa gutangiza intambara. Ibyo byose byamuje mu mutwe, yumva ko azaba ahombye. Yabuze ahera yemera ko agiye kubwira se wa Zuki ko ubukwe butakibaye, kuko Raja yari yarateye inda Aisha. Umwami yabajije abajyanama niba gukuramo inda y'ibitabo igisubizo cyiza. Umwe aramubwira ati nyagasani, uzaba wamije ko uri umwicanyi. Wishe se na nyina, none ushaka kurenzaho umwuzukuru wabo, ari we mwuzukuru wawe wa mbere. Umwami yararakaye kuko umujyanama yasaga n'umubwiye nabi cyane. Yabasabye kumureka wenyine ako kanya gato ngo akomeze atekereze ku cyo gukora. Ubwami bwa Meleki bwashoboraga kubona ko umwami wabo ari umunyantege nke mu gufata ibyemezo, kuko kuba Raja yarahunze byonyine byari igisebo. Kuba noneho Meleki atari kwemeza ubwo bukwe, abajyanama n'abasirikare bashoboraga gushidikanya ku bushishozi bwe, bigatuma hagira abatekereza kumuhirika ku ngoma. Mu mateka y'ubwami, iyo umwami yabaga atanze umukobwa, yabaga yiteze ko azubahwa. Iyo Meleki yanga ubwo bukwe, byashoboraga gufatwa nk'agasuzuguro kuri uwo mwami se wa Zuki, bigatuma hari igihe yategura intambara cyangwa akareka gukorana na Meleki mu bya diplomasi. Rawuru nk'umuvandimwe w'umugore wa Meleki yari afite ijambo rikomeye mu bwami. Kuba atari gushakana na Aisha byashoboraga gutuma atakariza icyizere mu muryango w'ibwami, ndetse akumva ko Meleki atamufataga nk'ingenzi mu miyoborere y'igihugu. Yashoboraga kubyakira nabi, akumva ko Meleki amutesheje icyubahiro. Kubera ko yari afite abantu bamushyigikiye, yashoboraga gutangira gutekereza gushaka uko yahirika Meleki ku ngoma, cyangwa agashaka uko yifatanya n'abandi bategetsi batishimiye Meleki kugira ngo bamurwanye. Mu kubitekerezaho, Meleki yahangayitse cyane. Nyuma yo kubona ko ibibazo by'ubwami bwe byabaye indengakamere, yatangiye kugira umuvuduko ukabije w'amaraso. Kubera gutekereza cyane, umutima we watangiye kugira ibibazo byo gutera nabi.
Ibi byatumye atangira kumva ububabare mu gituza, aribwa umutwe bidasanzwe, agira ubwoba bw'uko ubwami bwe bwashoboraga no gusenyuka. Yatangaje ko inama isubitswe kizasubukurwa mu cyumweru gitaha. Ijoro rimwe ubwo yari aryamye ahangayitse cyane, yumvise umusonga mu mutwe bamwe bita stroke, amaraso ajya mu bwonko. Ntiyahise apfa, ahubwo yatangiye gutaka, abaganga baza biruka bamuba hafi. Mu gitondo cyakurikiyeho abaganga be babonye ko ubuzima bwe buri mu kaga. Bamujyanye mu cyumba cy'ibwami aho abagize inama nkuru y'ubwami n'abaganga bari bamutegereje. Yumvaga ko igihe kiri kumurangirana. Meleki yatanze itegeko rya nyuma ati ntacyo bikimare kurwana ku byapfuye. Raja na Aisha bazabane. Raja azaba umwami, Aisha amubera umwamikazi. Ndabizi ko bitemewe mu mategeko ko Raja abana n'umukobwa ufite inkomoko itazwi, ariko ninjye wishe ababyeyi be sinabimuhora. Ibibazo bya Raul nari naremereye gushyingira Aisha, na Zuki nari naremeye gushyingira Raja, muzafashe Raja kubikemura. Iryo jambo ryavuzwe nawe ryatunguye abantu bose. Uwo mwanya Raja bahise bajya kumukora aho yari afungiye, bamutangariza iby'umwami avuze. Ariko yabuze amahitamo hagati yo kwishima no kubabara. Se yari mu marembera, ariko nanone yari agiye kubana n'urukundo rw'ubuzima bwe. Aisha na Raja bahise batumizwa kugira ngo bamenyeshwe iby'iyo ngingo neza. Mu minota mike nyuma y'ayo magambo, Meleki yacuze umwuka, ubuzima bwe burarangira. Iryo ryari iherezo ry'ubwami bwa Meleki, ari intangiriro y'ubwami bwa Raja. Umwami Meleki yaramaze gutanga itegeko rya nyuma ry'uko Raja na Aisha bazabana, maze acura umwuka. Ibyo byahinduye ibibazo byose byari mu bwami, bibyara ibindi bishya. Ibyumweru 2 by'imihango y'icyunamo byaratangiye, bikurikirwa no kumushyingura mu buvumo bw'ibwami bwari bwaragenewe abami bose babayeho mbere ye. Mu muhango wo kumusezeraho, abatwari b'ibihugu bitandukanye baritabiriye, harimo n'intumwa za se wa Zuki, nubwo bari bafite akangononwa ku cyemezo cya Meleki wari wapfuye. Zuki yateraga hejuru avuga ko akwiriye kuba umugore wa Raja, hanyuma yashaka kubana n'undi mugore nk'uko abami bamwe baharikaga abagore babo, akazabana na Aisha, Raul akirwariza. Raul we ntiyagaragaye cyane mu mihango kuko yaratangiye gutekereza uburyo bwo kwihimura. Nyuma y'icyumweru cya kabiri cy'icyunamo no gushyingura Meleki mu cyubahiro, abajyanama b'ibwami bahamagaje inama yo kwemeza umwami mushya. Kubera ko Meleki mbere yo gupfa yatanze ijambo rye rya nyuma, kandi Raja akaba ari kumusimbura, abagize inama nkuru bemeye kumwimika. Ku munsi w'imihango, Raja yari afite ubwoba. Nk'uko yari yarahoze yifuza kwikura ibwami, kubona ko none hagiye kuba umwami byamuteye ubwoba, kuko yarazi neza ko ubwami bwe butazoroha. Hari abashakaga kumurwanya, barimo Raul na Zuki. Mu ijambo yavuze bamwimika, Raja yagize ati, mbaye umwami kubera ko data apfuye, ariko nzaba umwami muzima kubera ko ngomba kurwana ku gihugu cyanjye. Aisha we yari yicaye iruhande rwe atuje, azi ko nawe agiye kugira inshingano. Benshi mu bwami ntibamwizeraga kuko bari bazi ko yatowe mu ishyamba, batazi neza inkomoko ye. Gusa Meleki yapfuye yavuze ko yagombaga kwimikwa nk'umwamikazi. Icyakora habaye ikibazo gikomeye, bamwe bateza impaka bavuga ko wari uwo mu muryango utazwi, ko atagwiriye kuba umwamikazi. Bateje imvururu, bavuga ko ubundi umwamikazi yagombaga kuba akomoka mu miryango ikomeye cyangwa mu bwami bw'ahandi, ariko Raja ntiyabyitayeho. Byarangiye Aisha yimitswe nk'umwamikazi. Nubwo Raja yamukundaga, bamwe mu bari bagize inama y'ibwami ntibamwizeraga kuko atakomokaga mu muryango w'abami. Ntiyari afite uburenganzira bwo gufata ibyemezo bikomeye nk'abandi bamikazi, ahubwo yari umubyeyi w'igihugu ufite icyubahiro ariko adafite ijambo mu buyobozi. Nawe mu mutima we yatangiye gushaka uko azumvisha Raja ko atazemera kubaho nk'umwamikazi udafite ububasha, ahubwo ko ashaka kugira ijambo mu bwami. Nyuma y'ibi byose, Raul ntigeze yihanganira ukuntu ubukwe bwe na Aisha bwapfuye. Yarakajwe no kubona Raja yimitswe no kuba yaragiye kuba umwami afite Aisha iruhande rwe. Ku rundi ruhande, umwami wo mu gihugu gituranye, se wa Zuki, yabonye ko amasezerano y'ubukwe bwa Raja n'umukobwa we Zuki apfuye burundu, agira umujinya ukomeye. Ibyo byatumye atuma kuri Raul bari bahuje agahinda ngo baganire ku cyo gukora. Raul na se wa Zuki barihuje kugira ngo bagirire nabo ubwami bwa Raja. Byahuriranye n'umugambi mubi Raul yari afite, abonera abwira se wa Zuki ati, niba umwami mushya anyeretse ko atari njye ugomba kubana na Aisha, nanjye nzamwereka ko atari we ugomba kuyobora ubwami bwa se. Se wa Zuki yaramubwiye ati, mfite ubwoba ko nazumvikana na Raja, kandi ntitwakumvikana kuko umukobwa wanjye atumva ubwami bwe. None rero nyemerera ngushyingire Zuki, maze ufate abantu bawe mbatize ingabo, dufatanye guhirika ubwami bwa Raja. Raja namara gupfa we na Aisha, uzamusimbura ku ngoma, Zuki akubera umwamikazi. Nizeye ko we tuzakorana kandi urugamba tuzarutsinda. Aisha yari atwite, mu gihe gitarambiranye ari kubyara kandi agakomeza kumvisha Raja ko akwiriye guhabwa ijambo nk'umwamikazi. Ni mu gihe kimwe kandi ubwami bwa Raja bwari bugishimangira ubuyobozi. Ntibwari bwiteguye neza intambara. Nubwo Raja yari afite ingabo, ntiyari azi ko Raul yari afite ubushobozi bwo gukoresha ingabo ze zikamurwanya. We na se wa Zuki bari bapanze ko bazaziha amafaranga n'amazahabu zikemera kurwanya Raja. Ibyo byari gutuma bamwe mu barinzi b'ubwami bwa Meleki bagambanira Raja.
ese Raja na Aisha bazatsinda intambara cyangwa ubwami bwe buzahirima kandi birangiriwe na Aisha bapfuye? Naha dusoreje igice cya kabiri cy'iyi nkuru ya Aisha na Raj. Niba ukomeje kuyikunda naho mu gice cya gatatu